Inshuti bavandimwe mukurikiye televiziyo cyangwa se imirongo yacu, umurongo wa Jerome witwa Kibeho New Tabor, na abakerubimu ni umurongo wundi nawo ugendana n'abakristo gatolika. Twongeye kubasuhuza, tubasuhuje tubabwira duti mu ndamukanyo yacu dukunda Kristo Yesu akuzwe. Nagira ngo rero dutangire ikiganiro cyacu twiragiza Imana. Turabikora dukoresheje Zaburi y'133 cyangwa se 132. Ubwo rero reka twishyire imbere y'Imana ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amen. Mbega ngo biraba byiza bikananyura umutima kwibumbira hamwe turi abavandimwe. Bimeze nk'amavuta y'umubavu asutswe mu mutwe agasesekara mu bwanwa bwa Aroni, maze akamanukira ku ncunda z'umwambaro we. Bimeze nk'ikime cyo ku musozi wa Erimoni gisesa mu bitwa bya Siyoni. Aho nyine niho Uhoraho yagishishirije imigisha hamwe n'ubugingo, ingoma ibihumbi. Ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe byose. Amen. Nagira ngo rero dutangire iki kiganiro dushimira Jerome wadusuye, yasuye Abakerubimu TV, ariko ubwo natwe twamusuye muri ubwo buryo. Twifuje tuganira nk'abakristo, dufite ibintu byinshi twaganira, nibyo twanavugaga iyo abavandimwe bari kumwe baraganira umunsi ukwira n'undi ugataha. Ubwo rero muri ibyo turi buganire turi bujye muri byinshi, kuko ubuzima bw'umuntu ni igitabo, ni ibitabo. Ashobora kuvuga igihe kirekire ariko ntiyaburangiza, kuko hano hari n'ibyo atazi abandi wamuvuga, cyangwa se ku bw'isoni zacu hakaba ibyo dutinya kuvuga, cyangwa se mu byo kwiyemera kwacu hakaba n'ibyo tuvuga bitari byo. Ariko ibyo byose Roho Mutagatifu atube hafi, ibyo tuvuga, ibyo turi buganire bibe byashobora kubaka imitima yacu. Jerome, ikibazo cya mbere ngiye kukubaza, Mutagatifu Jerome umuvugaho iki ku buzima bwawe? Urazi se ko icyambere ngiye kumuvugaho nuko tugiye kumuhimbaza ejo bundi kuwa mbere kuri 30 z'ukwa cyenda. Uwo ni Mutagatifu Jerome cyangwa Hieronymos. Ntitukamwitiranye n'undi bajya bahimbaza mu kwezi kwa kabiri witwa Jerome Emilian. Hari ababigitiranya, ariko hari abajya banyifuriza nyine uwo munsi. Nawe ndamukunda kuko nawe ni umutagatifu ukunda na Bikira Mariya cyane, wakunze Bikira Mariya cyane, yanakoreye ibitangaza. Ariko hano ni Mutagatifu Hieronimo w'Stridon, Jerome de Stridon. Icyambere cyo rwose namuvugaho, ni umuntu wakunze ijambo ry'Imana, ariko ntabwo yarikunze gutyo gusa. Ntabwo yarikunze gutyo, yahamagariwe kurikunda. Abantu ntabwo bakunze kubimenya, ariko Mutagatifu Jerome yahamagariwe gukunda Bibiliya, gukunda ijambo ry'Imana. Rimwe yakundaga ibitabo by'umujurisconsulte w'umuromani witwa Cicero, akabisoma pe, koko n'umugabo wari uzi kwandika neza ku buryo butomoye. Nabuze uko tuvuga, kuburi yagiye ntabwo nkunda gukoresha ijambo gusiga, kuko gusiga nyine si ugusigura. Ku buryo umuntu utomora ni umuntu uvuga bikumvikana, naho usiga akunze kuzimiza. Hanyuma rero uwo Mutagatifu Jerome yasomye Cicero, aramukunda, akamuha umwanya munini. Yezu rero aza kumugendera aramubwira ati, ntabwo uri umukristu, uri umuciceronien. Tu n'es pas chrétien, tu es ciceronien. Bimukora ahantu, ahita atangira kwita ku byanditswe bitagatifu. Akaba yari sekreteri wa papa. Nibwo rero yahise abwira papa ati, urazi n'ibindi,
kutamenya ibyanditswe bitagatifu niko kutamenya Kristo. Ignorer les écritures saintes c'est ignorer le Christ. Nibwo yafashe urugendo ajya i Betelehemu ajya guturayo aho yabaye imyaka 35 amenya ururimi rw'Igiheburayi rwiyongera ku zindi yarazi Ikigereki n'Ikilatini. Ubwo yari umugabo uzi indimi eshatu, akaba ari mu bantu ari no mu byo yirataga. Mu byo rwose icyo kintu cyo yarakizwe kuba yarakirataga ko azi indimi eshatu. Hanyuma yaje rero gutangira gukora kwandika ibya Bibiliya, rwose arabyandika abaho ngaho i Betelehemu. Akaba umuntu wa contemplaga warebaga witaga rwose cyane aho ngaho i Betelehemu. Naho hari byinshi yazirikanagaho bijyanye n'ivuka ry'Umukiza. Hari omeriye yo kuri Noheli nakunze cyane, nayihimbyemo n'indirimbo. buryo umuririmbyi mba umuhanzi wabaye uhariye urubuga abari kururwaniraho, nkaho mbese ko yakora bacuruza, ariko buriya gihe kizagera nanjye nshyira indirimbo hanze nyinshi. Hari nyinshi cyane ziri mu tubati rwose, nyinshi zimwe ziri no mu manota, izindi zanditse gusa, ariko nkomeza no kuzinoza. Hari izifite imyaka irenze 25 30 zigikorwa rwose, urumva ko ntarambirwa. Ariko umunsi umwe bum zizasohoka. Mutagatifu Jerome rero kuri iyo meri cyanjye ahubwo kugira ngo twihute, ni iki muhuriyeho uyu munsi, ni iki umwibonamo uyu munsi? Rwose ikintu cyo gukunda ibyanditswe bitagatifu nicyo kintu yampaye, nicyo kintu dusangiye, ariko ntitunagisangiye gusa pe, ntitugisangiye gusa, ni impano nahawe. Ni ukuvuga ngo ubwo Nyagasani yampamagaye, d'abord yampamagaye nkawe. Njyewe nari namaze kujya muri side y'abapanafricaniste, ndaza no ko bavugaho nibiba ngombwa, byo kuvuga ko amadini yo hanze yiwacu ava hanze ari ayo kudukoloniza. Hanyuma ntangira kwigisha rwose nti abantu nibakomereye ku muco wacu. Bimazemo nk'imyaka nk'ibiri, imyaka nk'ibiri yose, ndetse ndi umuntu washyize hamwe ishyirahamwe ry'abavuzi ba Gihanga, kugeza igihe icyo gihe n'abagore bababyaza nkakorana icyo gihe na MSF aho narindi, kugeza igihe Yezu azankundisha Bibiliya. Mfata igihe nkayisoma, none irandyohera ku buryo nayisomaga amasaha 16 ku munsi. Noneho ndi hagati nkiyisoma, ijwi rirangenderera mu nzozi ngo ni decision yaturutse hejuru, ugiye kubura umuri rwabo wari warabereye shitani. Nyuma yaho gato rero nyuma yaho gato ndeka nsubize icyo kibazo. Nyuma yaho gato kubyerekeye ibyanditswe bitagatifu, nabanje yansomera abantu Bibiliya nta sobanuro nta komanta, nkajya nko mu gitabo runaka tugasoma tukarekeraho, tukongera tugatangira tugakomeza aho twari tugeze. Yezu aza kunyereka, nagize iyerekwa mu nzozi, sinavuga ngo ndetse ni Yezu, ariko ijwi rye naje kurimenya ngo ritahindukaga. Mbona igitabo cyinshi imbere, umuntu asoma ava iburyo ajya ibumoso. Nari ntarizaga Bibiliya rero, nari nkiri muto, nafite imyaka 21, nari ntariga Bibiliya mu by'ukuri narimo. Noneho nkabona ibinyuguti, ni ibinyuguti bitari ibyo nzi. Ntangazwa rero nuko nyuma yo kubona ibyo ngibyo, nahise mbwirwa ngo guhera uburyo usobanurira abandi. Mba mpawe impano yo gusobanura ijambo ry'Imana kuva muri 1996. Ni n'umwaka navuga ko ariwo nahuye na Kristo.
niwo mwaka rwose mvuga wa reference navuga ko nahuye na Kristo. ubwo wari ufite imyaka Nibyo ingahe? ni 96? ese ubwo si 21. 21 naho ngaho rwose nahamagariwe gukunda ibyanditswe bitagatifu, mpamagarirwa kurushaho kujya nsobanurira n'abandi mbiherebwa mbese impano. Mu by'ukuri rero nicyo nsangiye na Mutagatifu Yeronimo. Urakoze cyane. Noneho ubwo nkiri turimo kwibwirana ku kandi twanatangiye, ese mu bavandimwe bawe, mu muryango ukomokamo, niba ukibafite niba ukiwufite, kuko ibyabaye mu Rwanda rimwe na rimwe ntabwo biba ari ibintu bisobanutse kuvuga iby'abavandimwe. Muri mu rugendo rumwe cyangwa buri wese yagiye anyura ukwe, cyangwa se hari n'ababirambitse? Muri rusange muri famiye yacu uyu munsi ni abakristo muri rusange. Ubwo rero haba hari za nivo zitandukanye z'ubukristo, ibyo ntabwo wabipima, ariko twese turi abakristo. Abo tuvukana bari batirijwe mu gihe famiye itari y'abakristo. Papa yari rwose wa muntu uri polygame, bituma rero wagize abagore benshi barenze umwe. Ibyo byatumye twibatirizwa twese. Ubwo rero umuntu wibatirijwe burya batisimu ye ntayikinisha. none ubwo ngubwo ikibazo rero ngiye gukomereza, ahubwo umaze kutubwira yuko wakoze urugendo ukarukora hanze y'Imana, ndavuga Imana Nyagasani Yezu Kristu, ariko noneho ikakugarura mu murongo. Umbwiye yuko wanibatirijwe kubera ibibazo binyuranye. Noneho ikibazo cyanjye nkunda kubaza abantu, ariko kirimo n'agatego gato, wihangane wifate ukomeze, kuko ngiye kugutega bwa mbere muri iki kiganiro. Ujya uhimbaza umunsi wavukiyeho cyangwa uhimbaza umunsi wabatijweho? Rwose reka nkubwire, umunsi nabatijweho ndawuhimbaza, ndetse ariko mbitangiye vuba, kubera yuko na madamu twaje gusanga n'uwo ntabwo tuvuka hamwe, ntabwo tuvuka mu ntara zimwe, ariko twaje gusanga twarabatijwe umunsi umwe turawuhimbaza. Ariko na anniversaire zo kuba twaraje muri existence, twaraje kuri iyi si, uretse no kuvuka ku bwa batisimu, ku bw'amazi na Roho Mutagatifu duhimbaza, ariko na batisimu namuze na anniversaire zisanzwe turazihimbaza. Byombi rero turahimbaza, ariko anniversaire yo kubatizwa iba kuri 15 z'ukwa karindwi, turayihimbaza. Nkiri ku mubatizo wawe cyangwa se kubatizwa kwawe, ikibazo ushobora kwibaza cyangwa nakubaza, uyu munsi umwana wawe cyangwa umuntu wakubwira ati nzareka umwana wanjye yibatirizwe, nzamureka yihitiremo, nta mpamvu yo kubatizwa ari uruhinja, wamusubiza iki? Kubera ko utubwiye ko wabatijwe ukuze, bikakugirira akamaro nubwo utari wabihisemo. Uyu munsi noneho nk'umwana wavuga ati nanjye numvishe utanga ubuhamya uvuga uti wabatijwe ukuze, nanjye uzandeke mbatijwe nkuze, wamusubiza iki? Jyewe nemera uko Kiliziya Gatolika ibikora, kuko nta kintu na kimwe mbona cyaba kibi, nta kibi na kimwe mbona cyo kubatiza umwana rwose, nta na kimwe. Nihanganira tolerance abavuga ko babatirisha, bareka umwana akiyigira akibatirizwa. Ariko ku bwanjye ubuhanga bwa Kiliziya, mvuga ko ari ubwo bahawe na Roho Mutagatifu muri Kiliziya, umwana agakurwaho kiriya cyaha cy'inkomoko, noneho ukaba umutwaje urumuri ukamwigisha muri iyo nzira, agakurira muri iyo nzira akenshi iyo abonye n'ingero nziza, akabona uko mubana na Kristo, nawe ntashobora kuva muri iyo nzira. Ariko kuvuga ngo umwana azibatirizwa,
ni nko kuvuga ngo njyewe ndi mu gihugu reka mvuge cyitwa u Rwanda, noneho nkabyara umwana nkanga kumwandikisha mu gihugu, noneho nkavuga ngo azihitiramo nationality, nkaba mugize apatride. Birumvikana? ndimo kumva Umuntu utagira igihugu, umuntu utagira igihugu. Rero hari ikintu cyiza nabonye mu byanditswe bitagatifu, Yozuwe asubirishamo amasezerano abayisiraheli, yarababwiye ati dore ibyo Nyagasani adusaba, sinzi niba mubyemera, ariko jyewe n'umuryango wanjye, jyewe n'inzu yanjye tuzakorera Uhoraho. Ibyo rero iyo umuntu afashe icyemezo nk'uko, ubwo n'abamukurikiye baba bagomba kugenda batyo. Nje niko mbibona. None rero sinafata icyemezo cyo kuvuga ngo ndi mu gihugu cy'abenejuru, umwana wanjye nkamubwira ngo jya hariya ku ruhande uzihitiremo igihugu, akaba ari apatride, nkaba nzi ibyiza by'icyo gihugu, ngewe nkamubwira ngo wowe uzihitiremo. Oya, ahubwo namurera muri ibyo byiza by'icyo gihugu. Ndumva rero uwabimbwira wese namubwira nti koko umwana wawe umugize apatride, ndatorera ko utabyumva, ariko hari igihe uzumva ko atari byo. ubwo wenda ibyo tuzabigarukaho, kuko wabuze ikibazo cy'icyaha cy'inkomoko n'ibindi, ariko ibyo ntabwo turabitindaho uyu munsi, tuzabikorana undi mwanya. Ikibazo ubwo wenda wari watangiye kubivugaho, kandi ntabwo ari uko ntabyumvisha, ahubwo nuko ngira ngo tubigendemo noneho gahoro gahoro. Uyu munsi ubeshye uri hafi kugira imyaka 50, kandi ndakwifuriza kuzagira ijana ryiza, ugasazira mu ngeso za Kristo, ugasangira mu ngeso nako ugakura, kandi ugakomeza ugasazira mu ngeso z'ijuru. Ariko noneho ndashaka tugende gahoro gahoro. Ni ibihe bihe muri iki gice cy'inyejana uri hafi kugira wagiye unyuramo bikwibutsa urugendo rwawe n'Imana? Ndavuga ibihe gusa. ibihe, turahera ku bihe. Wigeze kuvugamo igihe kimwe? Nta bindi bihe. Njyewe icyo gihe iyo mbajije ibihe ngenda muri chronology. Nakubwira ko hari ibihe bitandukanye guhera mu bwana kugeza uyu munsi. Mu bwana ndibuka ko mama utari umugore w'isezerano, ariko yakundaga gusenga, agakunda kuririmba indirimbo zo mu gitabo cy'umukristo, nanjye zikamfasha. Icyo gihe sinakibagirwa koko, zimwe mu zanteraga ubwoba kandi zikatuma ntekereza kuri Yezu Kristo ni izijyanye n'inzira y'umusaraba. Umunsi uzatoranya abawe, nk'izo ngizo urumva, nk'izo ndirimbo rwose. Aniriya ndirimbo ndumva mu Kinyarwanda, umuntu uze Yesu ukiza abo mu purgatori. Iriya ndirimbo mu Kilatini ni Dies irae, Dies irae. Iriya ndirimbo buriya yararirimbaga nkumva injyanye ahandi hantu, nkibaza byinshi, bigatuma ntekereza yuko hari ahantu ngomba kwirinda kujya. Ngeze mu ishuri ni iyindi step. Mu mwaka wa mbere, nkitangira mu mwaka wa mbere, umwarimu wanyigishije mu mwaka wa mbere yatumye nkunda misa. Ntanabatizwa iwacu, urabona abantu iyo bifungiye amasakaramentu akenshi ntibajya mu misa, cyangwa se bumva batari ngombwa nyine kuko baba barifungiye amasakaramentu, bakifungira na misa, ariko wenda bitari na ngombwa. Noneho rero rimwe yatwigishije kuri mutagatifu Tereza w'umwana Yezu, nawe tuzahimbaza ejo bundi. Rwose akaba mutagatifu w'inshuti yanjye, kuko inyigisho yaduhaye kuri mutagatifu byatumye ntahambaza abo kuki mutajya mu misa. Icyo gihe papa ariseka cyangwa aranseka, ariko ahita afata ingamba zo kugira ngo njya mu misa. Ntangira kujya mu misa rwose ntasiba ku cyumweru, mvuga ku cyumweru. Noneho
iyo ni kimwe mu byankanguye, ariko inyigisho buriya zo mu ishuri, kwigisha iyobokamana mu ishuri mpereye aho ngaho mu wa mbere, niyo nyigisho umuntu watwigishije icyo gihe, watwigishaga mu wa mbere, byose byaramfashaga, ariko ayigishije kuri Mutagatifu Tereza w'Umwana Yezu by'umwihariko. Birashoboka ko ari yaje no kuba n'inshuti yanjye cyane, njya ngira icyo musaba akagikora. Buriya reka n'ubu ngubu nzakubwira n'icyo ngiye kumusaba muri iyi minsi, niba azakimfashamo, yaba azaba yarakinkoreye, kuko ni inshuti yanjye Tereza w'Umwana Yezu. Ubwo rero icyo ni icyiciro muri primaire, nafata iyo reference icyo gihe mu mashuri ya primaire. None muri ayo mashuri ya primaire niho habatijwe muri paruwase yanjye. Ikindi gihe rero gikomeye ni ishuri rya secondaire muri groupe scolaire officiel y'i Butare. Ni ishuri naje gusanga nyine basenga, hagira igihe cy'imyiherero kuri buri classe, buri shuri, ariko by'umwihariko njye nahuye n'abagabo baduhaye imyiherero bari kumwe bigisha inzira y'amahoro, abo bita Innocent Samusoni na Ntezimana Lauriyane. Abo bantu bampinduriye imyumvire mu buryo bugari bukomeye cyane. Uriya mugabo Imana imuhe iruhuko ridashira, Innocent Samusoni, yarakwigishaga, akakwigisha koko, akakwigisha ibintu ubona byemera, kandi akakwigisha mu rwenya mu by'ukuri, ariko ubona byemera. Ari mu batwigishije rero icyo bita ubuntu, ndetse n'amaboko mahire. Amaboko mahire ari byo abandi bita non violence, bo babyise amaboko mahire. Atwigisha icyo gihe kubona abantu hakurya y'ibigaragara, n'ishusho y'Imana, hakurya y'amoko, y'indimi, y'amadini. Bari bafite inyigisho ityaye, nyinjiramo mba umwigishwa wabo, kugeza ubwo byaje kugera nko muri 2002 umugabo Lauriyane ubwe turahura, twari tumaze gukorana igihe kirekire, kuko nabaye no mu mashyirahamwe Ijabo n'Ijambo batangije nyuma. Aza kumbwira, turazi n'ibindi, wowe formation warayirangije, uzihimbire systeme yawe. Ariko byo kunyevara bati wowe formation warayirangije, ibyo twagomba kukwigisha byose byararangiye. Ariko abo bagabo 91 n'93 mu iyo myiherero ibiri twahuye, rwose baranyubatse cyane, kandi hari byinshi nagendeyeho mu bihe byose nanyuzemo, uburyo bwo kwakira abantu kimwe, gucunga amarangamutima, ukagira ibyo urenga, ukabasha koko kuba impagarike no kugenda impagarike. Kuba impagarike ni ukuba mu mubano unoze n'Imana, guhora ushakashaka. Kugenda impagarike ni uguhora unoza umubano na mugenzi wawe. Ibyo bintu nibyo navuga muri icyo gihe cyo muri secondaire. Hanyuma nagize igihe nanone gikomeye nakivuzeho, kuko nyuma ya jenoside ho gatoya ngewe ntari ukuntu nyine muri, nubwo nari narigishijwe n'abo bagabo kugerageza kuba umuntu yakwakira situation, ariko ntabwo nigeze nakira ko abantu mu gihugu cyitwa ko 90% byari abakristu, abantu bisha abandi bene kariya kageni. Ibyo byatumye mva kuri numva nanze iby'amadini, njya muri ya side ya panafricanism, kugeza igihe yazazampamagarira rero
ati umwaka w'96 wabaye umwaka ukomeye mu mpinduka zanjye, kuko Yezu yarangaruye arambwira ati, anyereka yuko rwose ibintu ibyo bya panafricanisme n'uyu munsi mvuga ko harimo ibyiza ariko harimo n'ibibi byinshi bimeze nka stereotype ku bapanafricanisme, nko kuba abapanafricaniste benshi bumva yuko niba Yezu atari umunyafurika iryo dini ntitwarijyamo, bityo reka twemeze ko Yezu ari umunyafurika. Ibyo ngibyo rwose ngewe ntabwo mbona ko ari byo. Imana yigaragarije ahantu hamwe, ntiyari kwigaragariza igihe yashatse kwigira umuntu, ntiyari kuba hose icyarimwe, ariko kandi yaje hari abandi bamubanjirije nk'uko Yohani yabyanditse. Abamubanjirije rero bari barakopiye ibyo mu ijuru, bagashaka gusengwa nk'uko Imana isengwa, babyishyira mu mahanga yose. Ayo mahanga yose Yezu yashyizeho abigishwa ngo bajye kuyigisha, ariko uwo Yezu ujye twahuye yanyeretse ko ari hakurya yo kuba ari yaba umunyafurika cyangwa umunyaziya cyangwa umunyaburayi, akaba ari umwana w'Imana n'Imana, akaba n'umuntu byuzuye rwose. Rero ikindi kintu ntakundira navuga ngo nakosora ku ba panafricaniste ni ukuba batekereza kuri Afurika aho gutekereza nko ku bihugu byabo, kuko icyo kintu cyitwa pan, iki kintu cyitwa pan cyamaze gusenya souveraineté y'ibihugu nko mu Burayi ku buryo bitagifite pouvoir de décision, kandi rwose bakimize bunguri bakavuga Afurika aho kuvuga nk'igihugu cyacu. Yego dushobora kudefanda ibihugu bya Afurika ko bihuje ibibazo, ariko tugomba no gutekereza kuri souveraineté ya buri gihugu. Ibyo ngibyo rero abapanafricaniste nabo barabyica, ariko nigumire ku idini, rwose ngewe nagira ngo nkubwire yuko ubwo twavugaga ibihe, ariko kuko numvaga nyine icyo kintu cya panafricanisme ngitinzaho kubera ko ngewe Kristo yabimvanyemo. Yabimvanyemo ambwira tugiye kubura umuriro w'abari wa shitani wigisha ibya panafricanisme. Nari mfite imyaka mike hagati ya 19 na 21 nigisha ibya panafricanisme, ariko yabimvanyemo pe. Hanyuma nkaba mvuga nti ibyo byatumye rero ngomba guhora nsabira abantu bumva yuko banibesha parayeri muri contradiction bafite, bakavuga bati ntabwo dushaka imana z'inyamahanga, barangiza bagatsimbataza umuco wavuye wenda nk'Ibugande n'Ikaragwe wo kubandwa no guterekera, kuko nawo si umunyarwanda nko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, nabyo ni ibinyamahanga, kimwe nuko twavuga ayo ngayo yazanywe n'abakoroni. Parayeri nkunda kuvuga ntidutandukanye objectif z'abakoroni n'iza kiliziya, kuko twabyibeshyaho byinshi bikadushyira muri erere. Ntabwo bakunda kubihuriza hamwe kuko bisa naho kimwe cyagendeye ku kindi, kimwe cyabaye veicule y'ikindi, ariko ntabwo bifite objectif zimwe. Nkunda no gutanga urugero kumbabarira aho ngaho sinahava ntavuze. Muri 1904 habaye akantu kitwa ka petite revolution. Abakoroni bari bagiye kwirukana abamisiyoneri kubera yuko bashakaga kugira uburyo bahindura ibintu. Babonye bagiye kwirukanwa nabo batangira gukoresha diplomasi, hapfa byinshi nyine, ariko ntabwo objectif au départ za evangelisation ziyogeza butumwa ari zimwe n'iz'ubukoroni, biratandukanye. Ntabwo numvisha uwo mwaka uvuze 1904 ni akantu kitwa mu Rwanda kitwa petite revolution. Okay, d'accord. 1904 muri ya periode ba padiri ba classe Brari, ba padiri Brari bavuye mu baterebura, mu bapere blanc. Hari ahantu hari habaye ikibazo gikomeye n'inzego zari ziriho. Abakoroni bari baze i Bujumbura, baravuga bati muzi n'ibindi muri kutuvangira turabirukana. Abakoroni bari bagiye kwirukanwa rero, nako abamisiyoneri bari bagiye kwirukanwa n'abakoroni. Bivuge ko ari ibintu bibiri byari bitandukanye.
dushobora kubona n'izindi ngero nyinshi ariko n'urwo mbaye mfasha. Rero mu by'ukuri icyo gihe nacyo Kristo amaze kumpamagara hahindutse byinshi mu buzima bwanjye. Noneho indi periode ni uko igihe cyarageze mba ninjira mu bamisiyoneri. Abamisiyoneri b'umutima mutagatifu wa Yezu n'uwa Mariya baranyubatse cyane, kandi bagomba byinshi. Ubwo rero iyo periode yo kuba mu bamisiyoneri namazemo hafi imyaka 4, nkagira gutya nkabona birananiye, atari uko hari icyo mbagaye, ahubwo ko mbona wenda ngewe ntazabishobora. Ariko nge ntacyo nabagaye, kuko nabyirizwa umwanya wo kwinjira neza muri spiritualite, biramfasha kuko na metode nyinshi nkoresha nizo nize icyo gihe, ntegura mpereye ku byo fondateri w'uwo muryango yakoraga. Hanyuma abandi bantu banyubatse ndi muri segonderi mu myaka ya nyuma, n'umubikira wanyigishaga irorigio yobokamana, w'umumariste, umumisiyoneri mariste, kuko yatumye noneho ngira urukundo rwa kiliziya rutangaje. Akaba ari nawo muryango uyu munsi mbarizwamo mu ndumura y'iki w'umumariste. Mu by'ukuri ni umuryango wanyubatse cyane. Ni rero mu myaka ndangiza segonderi muri za 2000 gutyo, byatumye nyine hari ikintu nkunda kiliziya cyane. Ibindi bihe rero nabigiriye muri universite, nahitanye ndi umumisiyonari ariko nyirangiza ntakiriwe. Nahuye n'ibigeragezo mu butumwa bituma ngwa. Ubwa mbere rwose na demisiyonye nka 2 muri responsabilité z'ubutumwa, bituma ngwa. Nguye ndetse nkajya nongera kugwa, ariko nari mfite isezerano rikomeye rya Yezu Kristo, kuko ariko sinari nzi icyo impamvu yari yararimbwiye. Ubwo birumvikana ukuntu yarankomeye nk'uwanyitoreye, ati nubwo nzakubyutsa ntuzigera urambarara, nukomereka nzakomora ntuzigera usenzekara, ntuzigera uvirirana, nurwara nzakuvura ntuzigera usenzekara. Ibyo bintu nkaba nari mfite aho byanditse ariko ntazi icyo bivuga. Iyo periode rero nayo naje kuyigira imbaho, ariko ibyo byose koko byabaje kuba, kuko naraguye arampagurutsa, n'ibyo bindi byose byarabaye, no gukomerekana byambayeho. Ariko muri icyo gihe nari naguye njya kwisomera ibitabo bya New Age. Twari tugeze ku kibazo cya ntuza cya New Age. Nagira ngo wongere usubire kuri icyo kintu cya New Age, kuko ubwo turimo kuvuga ibihe, abantu, n'ibindi bintu wagiye unyuramo, byaba ibyakugushije cyangwa se ibyaguhagaritse muri iyi nzira iganije. Tuguteze amatwi. Biriya bihe rero bya New Age nabayemo, maze guhura n'ibibazo mu butumwa, ugasanga aho umuntu rwose abaye arwanyijwe mu buryo ari mu butumwa. Inshuro ya mbere, inshuro ya kabiri, ngewe nkumva ndi wa muntu udashaka guharanira ibyubahiro cyangwa se ibindi, ku buryo najya kwibombarika mbindyarya. Byatumye sa n'uvuye mu butumwa, nigira kwisomera ibyo bitabo. Nta groupe runaka nigeze mpura nayo uretse gusoma ibyo bitabo, ariko byaranyinfluenceje, byangizeho, hari icyo byampinduyeho cyane kitari cyiza icyo gihe. Muri icyo gihe rero ibyo bitabo rwose, icya mbere cyo rwose ikintu cyica ni baba bashaka kugukupa, bashaka guca umubano n'Imana, ukumva yuko ari wowe ugomba kuba maître wawe. Umuntu akibera shebuja, niko umuntu yabyita. Kubaho utagira shobuja ukibera shobuja, donc ni icyo kintu cya mbere kibi. Ibyo rero bigatuma baba banavuga ngo nta cyaha kibaho,
ikindi kintu kibi cyane cyane iyo ejo ni nko kuvuga ngo byose biremewe, nta n'ukuri kuriho, ukuri kuriho ni ukwanjye ni ukwa buri muntu. Urumva ibyo bintu biteye ubwoba, ariho ujya wumva abana bavuga ngo c'est ma vie, ngo ni ubuzima bwanjye, it is my life, ibintu nk'ibyo. Noneho wamubwira uti mwana wa mama, mwana wanjye se ugomba kugenda utya, hari amahame aya n'aya, wapi? Akaba yakubwira yuko rwose ni uko utamwumva, ni uko utazi ubuzima bwe. Ubuzima bwe vécu niyo igomba kumuha uko agomba kwitwara, n'utundi tuntu nk'utwo ngutwo duteye ubwoba twinshi cyane. Ubwo rero ibyo bintu byose, ibyo bintu byaransenzekaje mu gihe kitari gitoya, ku buryo byangizeho impact, ariko sinarambarara koko. Ngo byaragiye bigera mu 2014 niko wambwiraga? Cyane rwose. Uza kubivamo ute rero? Kubivamo, hari konkuru y'ibintu byinshi byagiye biba. Buriya ngo niba hari igihe ubona ko ukeneye koko washobuja, iyo umaze kubona ko ukeneye shobuja, bamwita umucunguzi. washobuja mukeneye kugirana na relation, uwo mucunguzi rwose uramukeneye, ntushobora kumucunguzi, kuko none yaje iravuga ngo ni wowe buri muntu wese ni umucunguzi sitegereje. Aho ngaho rero hari igihe kigera ukabona yuko ukeneye intervention, hari ahantu utazivana. Ibyo bintu uri kubyumva? Ndimo kubyumva. Ibyo bintu birakomeye. Mbere yo gukomeza, wenda abatwumva navuga kuri icyo kintu urimo kuvuga. Igihe cya mbere umuntu abaho akagenda akagera gute, ariko iyo utaragera ahantu ubona yuko ibyo urimo bidafite aho bigarukira, bidafite iyo bijya, ngo noneho uzamure ijwi nk'aba mwana w'ikirara wo muri Luka 16 uvuga uti ibi ndabirambiwe, kwa data niho hari ubuzima. Ugafata inzira noneho kwa data niho hari ubuzima. Icyo gihe no ngo twese hari abagira amahirwe ni bakeya batari ubwo tuzenda tubigarukaho, ariko icyo twakemera ni kimwe. Hari igihe kigera ukarambika ukazamura amaboko, abantu ntacyo bakumarira, ibyo bitabo ntacyo byakumarira, ababyeyi ntacyo bakumarira. Aho ngaho rero ni hahandi ukeneye ko umucunguzi akwiyereka. Umucunguzi, twatugeze ku mucunguzi. Yego. Ubwo nawe ariko wagira n'ahantu hera, kuko natangiye kugaruka kuri bya bikorwa byo gukunda ijambo ry'Imana, kugira umwanya w'ijambo ry'Imana, kubikora wenyine ugasanga ntibikunda, ugashaka nk'abantu muturanya uti dusangire ijambo ry'Imana. Muri bo niho umuntu yaje kumbwira tuzi n'ibindi. Hari umuntu wagufasha nsi. Hari umudamu nasanze arambwira ati ariko uhagaze nabi. Uhagaze nabi. Uri ku manegeka na Kristo. Uri ku manegeka. Ati mu bana wa na Kristo uhagaze nabi. Ku manegeka. Ntangira rero gushakisha ukuntu ya influence yose numva ko nyayivamo nkagaruka mu mwimerere. Nibwo rero nko muri 2014 ndabyibuka, hari mu cyumweru gitagatifu ku itariki 9, habaye ikintu gitangaje muri itariki 9, ariko wa gatatu mutagatifu. Ubundi uwa gatatu mutagatifu banza ubyumve neza, ubanziriza iriya Triduum Pascal. Noneho iyo Triduum Pascal ndi umuntu wasezeranye mu muryango w'umutima mutagatifu muri 2, umutima mutagatifu wa Yesu. Na rero ni ikintu duhimbaza kimwe nuko duhimbaza umunsi mukuru w'umutima mutagatifu. Uri umunsi mukuru w'umutima mutagatifu ni nko gusubira neza wifatanyije na Kristo muri iriya Triduum Pascal. Ya nyabutatu iminsi mikuru 3 shyira Pasika. Rero kwa 4 mutagatifu, kwa 5 mutagatifu no kwa 6 mutagatifu.
Mm. kuri uwo wa gatatu mutagatifu rero niho hari tariki 9 z'ukwa kane 2019 niho nagize inzozi nibonaho. muri izo nzozi ndazivugaho, maze kuzivuga nabonye ndi kumwe na Papa Benedigito wa 16. Mhm. noneho ndamubwira ngo ndabizi yuko byari bigukomereye cyane, ariko twaragusengeraga. noneho arambwira ati ici on prie. twarimo tuzamuka umusozi, ahita acukwe nanjye ncukwanye tugera ahantu mu kanyatsi, mbona isakaramento riteguye muri ako kantu kameze nk'agashyamba k'uduti duto duto, ahantu heza cyane, ariko mwitaba ry'umusozi, mwitaba ryo mu musozi hejuru hamwe. noneho nkimara gupfukama imbere y'isakaramento numva ijwi rya Yezu nsanzwe nzi, kuko nari nararyumvise mbere, ngo uyu ni umunsi mukuru w'umutima mutagatifu wa Yesu. muri izo nzozi mpita ndira, kuko mu by'ukuri nari maze igihe kinini ntawuhimbaza. Mm. nari maze igihe kinini ntawuhimbaza, ndarira, amarira aramanuka, nkanguka ndira, mfukama imbere y'uburiri bwanjye nkomeza kurira, ku buryo uwo munsi akazi katangiraga saa moya, uwo munsi nakererewe akazi. Mm. nakererewe akazi, ariko ngeze ku kazi namenye ko Yezu ari kundesitora muri bwa butumwa bwose yampaye, namwe bwo gusobanura ijambo ry'Imana. ko nageze mu kazi aho ntangira gusuhuza abantu dukorana mu biro byabo, nca mu biro njya mu bindi. ubwo rero ibiro bya mbere ninjiyemo nsuhuza abantu, nabaye nkinjira, umudamu ahita ambwira ati Jerome, ubaye ukinjira hano mpawe n'ubutumwa uje kuri groupe, hita usobanurira ijambo ry'Imana. ryari ijambo rivuga kuri kuri kenoze, kuri ririya jambo rivuga ryo kumanika inzoka mu butayu. ngo nindisobanureho. Yohani 3:14. ndisobanuraho koko. umudamu umwe ndanamwibuka rwose, wabivuze icyo gihe, yitwa Atanaziya, aho twakoranaga, si ni ngombwa bavuga, ariko nibyo, we mubivuze izina rimwe. hanyuma ndarisobanura baranyurwa, ariko nyuma rwose haciye igihe niho nabyibajijeho, ari izo nzozi, ari ibyo bintu bise biba cy'abantu bansaba ngo mbasobanurire ijambo ry'Imana. ubwo Kristo yongeye kungirira icyizere, ninjiye mu munsi mukuru w'umutima mutagatifu. ariko rwose ntakubeshya, narabyanditse ibyo byose, ariko muri iyi myaka ya vuba, muri iyi myaka itarenze 3-4, niho nongeye kugerageza gushyikira icyo nabwirwaga. kuko kubwira Benedigito ngo kumubeshya ngo naramusengeraga, ni ukuvuga ngo mu by'ukuri hari igice cya mbere cy'ubutumwa bwo gusengera kiliziya n'abanyabyaha nari narataye. kubeshya nari mu buryarya, ariko kuvuga ngo nari narataye isezerano. tekereza kubwira Papa ngo naragusengeraga kandi utarabikoraga, umubeshya. ariko kuvuga ngo ndabizi neza ko byari bigukomereye. noneho nkahita ntungukira ahantu gushengerera, ni kimwe mu bikomeye, kandi bijyanye na ya Triduum Pascal. noneho bugacya ma restaurant. hari ibindi byinshi umuntu atahita avuga, ariko muri ubwo butumwa, muri iryo yerekwa se, ariko wenda tuzajya tubigarukaho gahoro gahoro. ariko aho hantu hahinduye amateka yanjye, hatuma mvuga numva ngomba kwinjira muri determination noneho y'ubukristo bwanjye neza. ntangira noneho n'ubutumwa nk'uko najyaga mbukora kera. amasaha amasaha yakomeje kwihuta, kandi twatekereza ko birihuta. abangarukiye, ariko icyo kibazo nta reka wenda tube tukihoreye, ariko tuzagenda tubigarukaho gahoro gahoro, kuko si ubwa mbere si n'ubwa nyuma tuganira kuri iyi nzira yacu. buriya ndashaka tujye ku bibazo noneho, ikibazo gifatika. ariko mbere yuko tuva kuri icyo kibazo, hari ikibazo gifatika. Eglise Catholique dufite
dufite uburyo tugaragara nabi nk'abantu badakunda abantu baberekwa cyangwa se barota cyangwa baboneke, kunda rimwe na rimwe n'abarayiki Mm, bahaguruka. Ibyo bintu hari mm. ikibazo warabigizeho cyangwa kuri wowe uwagutumye yanaguhaye inzira ntabwo ujya ubisitaraho? Njyewe uretse kuba nabikomozaho nk'uku nguku tubivuga gutya ari ubuhamya bwanjye, Mm, njyewe ndahamya yuko turamutse tugiye mu bakatolika tuganira n'abarokore tuganira, uramutse ubaza atari ukuvuga ngo ni ibyerekeye ko kuba ari arithmetic, kuba wenda abakristo gatolika baba ari bo benshi, ushobora gusanga uwo mubano wihariye n'Imana abakatolika bawufite rwose en profondeur, ariko akenshi ari ubuzima bwabo bwite, ari prive, ntawe uba ubatumye ku bandi. mm, Ibyo bigatuma nta kibazo biteye. mhm, Burya bitangira kuba ikibazo iyo bakubwiye ngo nahawe ubutumwa mgeza kuri ba runaka. Ariko mu by'ukuri ushobora gusanga abagatolika ufasha abakristo basanzwe ukagera no kubashumba ari bo bagira amayerekwa menshi, byaba mu nzozi cyangwa se mu bundi buryo. Rwose umugatolika wese uri pratika urimo neza afite ukuntu ahura n'Imana, akayoborwa na Roho Mutagatifu, akagira n'uko akorana n'ijuru mu buryo bw'ibyo ngibyo. Ariko iyo bijemo kuvuga ngo ntumwa hanaha, ari byo bye bitarambaho, ntabwo byigeze bimbaho ko wenda ngewe direct binyuzeho ntumwa ku muntu ngo genda umubwire. Gusa hari nk'igihe nshobora kugira inzozi nkabwira umuntu ni muntu rero nakuroteye inzozi, sinzi niba hari agaciro zihaye. mm. We ubwe akazakira Ikibazo cyanjye ntabwo cyajyaga kuri ubwo buryo buri prive, ndimo kuvuga ku buryo buri pastoral en fait. ku buryo buri pastorali buriya niyo wagira iyerekwa, hari iryo navuga ko nagize rimwe rikomeye kandi nari mu gihe kinkomeye cyo gufata ibyemezo bikomeye, nuko rya jwi rya Yezu rirambwira ngo nta kindi cyihutirwa uretse kumvira Imana, ubibwire n'abandi. Gasubiramo ako kantu sinzi n'abakumvishe. Njye nta kindi nakumvishe. cyihutirwa Njye nakumvishe. uretse kumvira, ubibwire n'abandi. Nta kindi cyihutirwa uretse kumvira Imana, ubibwire n'abandi. Ubwo twikomereze. Abwirwa benshi. Naje kubigenzuza ijambo ry'Imana, nsanga nyine niko bimeze. Nsanga kandi hari ijambo ry'Imana ryabishyigikira, utiriwe ujya kuvuga ngo Yezu yambwiye ngo, cyangwa se ukabyigisha rwose kandi ukaba uri no kubibwira abandi. Nakumvishe. None reka twigire ku kibazo gikurikiyeho kugira ngo twihute. Aho ngaho ugenda uvunagura. Muri Bibiliya ni ikihe gitabo uyu munsi, kuko hari igitabo wenda usoma uyu munsi, ukwezi gutaha akaba hari ikindi, uyu munsi ni ikihe gitabo kirimo kugufasha? Uyu munsi rero urebye akenshi ndi kugendera ku ijambo ry'Imana. Nkunda kugendera ku ijambo ry'Imana ryateguwe na Kiliziya rya buri munsi, nibyo tuzirikana buri mugoroba mu rugo mu isengesho rya nimugoroba, ku buryo rwose njyewe ntajya mvuga nti wenda ni iki ngiki kiri kumfasha uyu munsi. Ntakira rya funguro Kiliziya yatanze. Nk'ubu niba turi ku migani, imigani iri kumfasha. Nk'uyu munsi biri kujyana n'ijambo kuko nkunda gutegura kuri iriya channel ya Kibeho Newsable News, aho ubutumwa bwa Kibeho, nkabibuza n'ijambo Bikira Mariya yavuze ngo ijambo ryose wabwiwe, ryaba ari iryo mbabwira ubu, ryaba ari iryo umwana wanjye Yezu Kristo yabwiye, n'iryo mu bindi bitabo byose bya Bibiliya musoma,
iryo rikuburira ryose ntukaryirengagize, ntujye uryitaho. Nkako katumye mvuga nti uzi ko tugomba no kugira akanya ko igihe turirimba zaburi kwita kuri ya zaburi tukayumva neza icyo turi kuririmba. Ugasanga rero mu by'ukuri wa mugati wa buri munsi Kiliziya iri kuduha, niba ari igitabo cy'imigani turi kwitaho uyu munsi, nicyo koko nitayeho. Ariko nanone muri iyi myaka 3 hari amagambo ndi kwitaho bidasanzwe kubera inyigisho ndi gutanga mbona isa naho itumvikana neza cyangwa se itigishijwe neza. Navuga amabanga 3. Ibanga ry'umugisha rishingiye kuri rya jambo tumaze kuvuga, nta kindi cyihutirwa. Ibanga ry'umugisha, ivugurura amategeko 28 rimwe kugera kuri 14. Ibanga ry'umugisha ni ukumvira Imana, ariko nkabasha gufasha abantu kumva wumvira ku kihe kigero, kuko niko uzakira umugisha wawe. Hanyuma irindi jambo ni ibanga ry'umunezero, tusanga mu mutwe mu Ivanjili yanditswe na Yohani umutwe wa 15, ariko cyane cyane itegeko rishya Yezu yaduhaye. Abantu benshi bagarukira hahandi bavuga ngo iyo bamaze kuvuga ngo nimukundane nk'uko nabakunze, abantu benshi bagarukira hariya bavuga ngo nta wagira urukundo ruruta urw'umuntu witangira inshuti ze. Ariko biriya Yezu ntabwo yabivuze ari ho ashaka kugarukira, ahubwo yashaka kugarukira ko urwe rurengaho urw'umuntu witangira inshuti ze, kuko we ntabwo yitangiye inshuti ze. Tugomba gusobanura urukundo rwa Kristo, ariko tuvuga ngo nimukundane nk'uko nabakunze. Ntabwo yadukunze kuko twari inshuti ze. Icyatumye amanuka mu ijuru ntabwo twari inshuti ze, nuko twari twarapfuye. Bisubiremo n'uyu munsi ntabwo turi inshuti ze, ntabwo witinya kubivuga. Twari ibyigomeke. Noneho akatubwira rero turwo rukundo ngiye nabakunze rwatumye amanuka mu ijuru, ntazanywe n'abazima, ntazanywe n'abatagatifu, ntazanwa n'abarwayi n'abanyabyaha n'abapfuye, mu rubari rwo mukundana. Aricyo cyatumye avuga nti urukundo mu gisobanuro gitoya ni ukuba mu bumwe na Kristu, ukaba umutanga buzima, ukaba umuntu ugomorora ubuzima wakira mu usenga muri Kristu, noneho ukabugomorora kugira ngo bugere mu bandi. Ukaba wa mugezi w'amazi utanga ubugingo. Unyemera nk'uko byanditse, imigezi y'amazi atanga ubugingo izamuvubukamo. Ibyo ngibyo nibyo bintu ndi kwigishaho cyane, ariko nanjye ibyo nigisha nibyo mba niga. Muri make nibyo. Ibanga rya gatatu ni ibanga ryo gusenga, nzarigarukaho utaha. Ariko cyane kuko ibintu urimo kuvuga birafatika, kuko ubundi tumenyeye abagatolika batubwira basoma, tumenyeye abagatolika batubwira ibintu bakuye ku ruhande, ariko hano urimo kuvuga ibintu bifatika. N'uzagukurikira ndabizi ko ibintu bizamufasha rwose, uba ubizi ko ibintu bizamufasha. Ubwo noneho ngiye kujya ku kibazo cya nyuma kugira ngo turangize, ariko noneho ibibazo bikomeye ibyo ngiye kukubaza. Uyu munsi Yezu murimo kugendana, Yezu muhuye, Yezu mu mutima wawe, urimo kumubwira iki kuri wowe? Urimo kumubwira iki ku bw'iyi si? Urimo kumubwira iki ku bw'u Rwanda rwacu? Ku bwanjye rero hari ikintu ngenda mbona, ndi kubwira Yezu ikintu ndi kumubwira cyane muri iyi minsi, ni ukumusaba ubudacogora. Nabwira nti Yezu, ndabizi ko nkomeyeho, ariko umpe no kudacogora. Uwo ni wowe noneho? Uwo ni njyewe rwose. Hanyuma ku byerekeye isi yacu, ndi kubona hari iyi video mperutse gusohora igaragaza ikintu gikomeye, mvuga ngo amatwara y'iburyo arageramiwe. Amatwara y'iburyo narimo mvuga ku byerekeye igihe Yezu ajya gusobanurira abandi ku yindi nkombe y'imigati yatubuye, bashatse kumwimikara bacika. None asobanura rero riya jambo rikurikira ari kubasobanurira, niho mvuga nti amatwara y'iburyo arageramiwe. Kandi uwarebye wakurikiye Jeux Olympiques yarabibonye.
uri gukurikira ibibera muri Amerika arabibona. Rwose ndi kwereka Yezu nti Yezu, ndahamya ko nsangiye inyota nawe ko abantu barangamira Imana mbere y'ibindi byose. Rwose haba Kristo kuba bahamya bagarura abandi kandi ubakomeze, kuko waba udacogora nisabira yenda abona yuko, kuko ndi kuzirikana uyu munsi, ndi kuzirikana kuko nakubwiye ngo ibyo nigisha nibyo niga nanjye. Ndi kuzirikana uburyo kuba umukristo muri iki gihe bikomeye ahantu kuri iyi si, kuko amayeri ya shitani yaratangatanze ku buryo nta hantu umukristo ari gukurira mu muryango. Umuryango uragenda ushegeshwa, mu burezi buragenda bushegeshwa. Leta twita laïque mu by'ukuri ntabwo ari laïque, ni religieux, ariko muri religieux iri opposé n'ubukristo, ku buryo umukristo ageramiwe. Rero ni cya gihe niho numva icyo Bikira Mariya yazanye, bati mumenye kwishima mu mibabaro, mumenye gukomera ku ijambo rya Kristo, ariko mumenye no kwishima mu bihe bikomeye by'imibabaro, by'itotezwa rya kiliziya, ry'itotezwa ry'ubukristo. Aho ngaho nahise mbona yuko buriya ikibeho Bikira Mariya tuzaniye ikibeho kisumbuye kidutoza kwitwara ukuntu muri iyi si y'iki gihe. Muri iki gihugu cyacu rero ikintu nsaba cyane, hari abantu navuga nti bakomerekejwe n'abantu benshi batumvise idini neza ya gikristo, batumvise ubukristo, batafite umubano na Kristo, baba panafricaniste. Ndavuga Yesu waduhaye muri bari abantu bavuga ko basenga Imana y'u Rwanda ukabiyereka nkuko wiyeretse Paulo hano mu gihugu cyacu. Rwose ku buryo natinya mvuze nti buriya nkuko Yezu yangamburuje, nkuko yagamburuje Paulo, yari Sawuli icyo gihe akaba Paulo, ikagamburuza nk'uwitwa Rutanga rw'amaboko, hahinduka benshi cyane. Kuko uyu munsi nawe urabizi ko nawe asenga Imana z'inyamahanga atari z'i Rwanda, nubwo avuga yuko ari Imana y'u Rwanda. Ibyo ndabivuze rwose kuko yanabisubiramo, nawe avuze ko ashyigikiye uriya muco w'imandwa, ni uko yitwa imandwa, ariko imandwa ntabwo ari Ikinyarwanda, ikirimi cy'amahanga ubwacyo. Ubwo rero Nyagasana amugendereye, hari benshi bahinduka, kandi hari impano zikomeye twakiriye mu butumwa bw'ikibeho, ndetse no mu guturwa Kristo umwami k'u Rwanda, ku buryo hari indangagaciro zishobora gushingirwaho umuco weze w'u Rwanda. Umuco, kweza umuco, buriya Ntezimana Lauriyani nahoze mvuga yabisobanuye ukubiri, nabaye umwigishwa we nyine. Kweza umuco byo kuweza ugakura ukera nyine, maturite y'umuco, no kuweza uwuvanamwo ibibore n'ibihuhwe hagasigara ibizima. Ubwo buryo bwo kweza bubiri. Rero kweza umuco ntabwo ushobora kubura gufata ibyiza byo mu Rwanda n'ibyiza byo hanze, ariko ibyo hanze nabyo ugomba kubikuramo ibibore n'ibihuhwe, n'ibyo mu gihugu ugakuramo ibibore n'ibihuhwe, ugasigarana ibizima. Nicyo umwintellectuel w'uyu munsi wamenye Imana yarera. Ikindi nifuza cyane, uyu munsi ntabwo navuga ngo turi kurera umuntu witwa nde umeze ute. Ndi umuspecialiste w'uburezi ariko nkaba n'umukristo. Hari igihe nibaza nti uyu munsi type d'homme turi kurera ni iki. Gihe na propoje imfura nkirisitu, kuko imfura ni umunyarwanda mwiza bamwita imfura. Noneho umukristo nawe ni umuntu ni grande puissance, kuko abafitanye ubumwe n'Imana isumba byose, bikashobora gutuma atuza Imana mu mutima, akagaragaza ya Mana ishobora byose, akanabigendera, akavumera amahoro.
urakoze cyane Jerome. Rero ubwo ibyo wavuze Mm, urabizi ko byavamo ibiganiro n'ibiganiro. Ni ubuhamya mm, bwawe, ubutumwa ku bandi, kuri twese, nanjye ubwanjye ndimo. Ubwo hari abantu batubona cyangwa bakubona buri gihe ugiye gusenga cyangwa se urimo kuvuga Imana, bakavuga batari kuriya. Buriya ajya abona akanya ko kureba wenda nka futu, ajya abona akanya ko kunywa akabyeri, ajya abona akanya ko mm. kubaho. Ni iki kigushimisha mu buzima busanzwe? Ni iki iyo utarimo gusenga, kuko gusenga ni nko gukurura elasitike yagera igacika. Iyo urimo kuruhuka ni iki ukora? Ni iki kigushimisha? Ni iki cya buri munsi ugendamo? Ni nacyo kibazo cya nyuma, ubundi uhita usenga. Eh, wenda reka mfite utuntu twinshi navuga ko nkunda. Icya mbere cyo nkunda jaride, ku buryo mba nifuza nko kuba naganira n'inshuti tureba no muri jaride tuyikoramo se, ibintu nk'ibyo. Ikindi nkunda umuziki. Nkunda umuziki, nkakunda umuziki wa wundi urimo amagambo mazima aryoshye, aryohereye. Mfite abahanzi ba kera nkunda kwiyumvira kubera ko bansetsa, nka ba George Brassens. iyo ari kuvuga ati Je vous ai apporté des bonbons, c'est Rome ça? qui passe, Rome qui passe sa mort en vacances, Mhm, cyangwa mhm. iyo ari gutera umutoma we ariko hakazamo n'ubuse umugore Si, si, we. si, si, si. Oui, oui, oui. Yatera umutoma rwose urimo n'ubuse, ukumva yuko pas d'amour sans humour. Mhm, Ibintu nk'ibyo, umuziki nk'uwo ndawukunda, ariko nkanawuzirikana cyane kuko umuziki ushobora no gukiza uramutse no kufashisha abandi bagakira. Nkunda no kumva, hari umu artiste navumbuye vuba, nta myaka nk'itanu irashira, oya irarenga, ariko iranumva irengaho gatoya nk'itandatu irindwi. Uwitwa Leonard Cohen yarashaje, mhm, yashaje arimo avuga ati, abwira abayahudi bene wabo ati, urazi se buriya, ati it seemed the better way. Uze kureba ukuntu wumva iyo ndirimbo, ushyiremo muri Google ati, ntabwo muri YouTube, ati it seemed the better way. mhm. Ndimo Eh, kubabyandika. akavuga ati gutega undi musaya burya yari yo nzira. Burya Kristo yaraje koko agahita ajya muri Bibiliya, akajya muri Nouveau Testament, kujya muri Tanaka, Mhm, Bibiliya y'Abayahudi, akajya muri mu isezerano rishya, akavuga ibintu byo mu isezerano agaragaza yuko burya Kristo yaje, kandi ubu Kristo yari yo nzira. Ibintu nk'ibyo ndi kubimedita, ndi kubizirikanaho, biranyubaka cyane kandi nkumva ni byiza. Ikindi rero buriya nkurikira amakuru, mhm, ibibera ku isi yose. Hari ibibazo by'ingutu bikomeye mu mpande zose z'ubuzima bw'isi, ku buryo mbese mba nshobora kugira ijambo ku biriho iki gihe, mu buryo ntaba nabyumvise gusa, ahubwo nkabijyana nkabisesengura. mhm. Murakoze cyane. Urakoze. Ubwo wasenga, ubundi tuzasubira. Wabyumvishe ko ibyo Mm, twakoze ari ugufungura. Twafunguye, ntabwo twigeze twinjira. Ubuhamya bwawe, mm, ubusengere, ibyo abantu bagomba kumva babyumve, ibyo wagiye uvuga ku buryo bwumvikana, babyakire gutyo. Ariko harimo ubutumwa bwinshi mm, butureba nk'abarayiki, mm, bureba abayobozi mm, bacu ba kiliziya, ariko cyane cyane mm, bunareba abo twita abize b'abakristo. Urakoze cyane Jerome. mm. Imana iguhe umugisha. Nyagasani Yezu Kristo akomeze akwagure, akwiyereke, kandi uko akwagura niko wagura abandi. Ibihe byiza. Yego, Mhm. reka dusenge rero twifatanya na Yezu Kristo, watwigishije gusenga, akatwifuza gusangira inyota nawe. Mfite inyota hamwe na Kristo yo kubona ubwami bw'ijuru bwasesekaye, hanyuma icyo Imana ishaka kigakorwa n'abantu bo ku isi nk'uko gikorwa mu ijuru, kandi ibyo bigatuma tugira amahoro hano ku isi. Niyo mpamvu rero twifatanyije n'imitwe y'abamarayika
twifatanyije n'abazina bacu batagatifu ndetse n'abatagatifu bose, twifatanyije n'umwamikazi w'abamarayika n'abatagatifu ndetse n'uw'isi n'ijuru Bikira Mariya, dusenge tugira tuti: dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga uriduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.